Huye Gisagara, umuhanda mwiza w'igitaka gitsindagiye niwo dufashe twerekeza mu murenge wa Ndora mu karere ka Gisagara ho mu ntara y'Amajyepfo. Kuva Huye ujya muri centre ya Gisagara ahabarizwa ibiro by'ako karere hari intera ya kilometero 15. Kimwe mu by'ingenzi bikurura amaso ukigera muri iyo centre bigaragara ko irimo gutera imbere ni inzu nshya kandi nini cyane. Inzu nshya y'imikino igezweho yuzuye mu Kwakira 2016, Gymnase mpuzamahanga ya Gisagara yakiniweho imikino ikomeye bwa mbere mu Kuboza 2016 ubwo haberaga imikino ya shampiyona ya volleyball. Iyo nzu y'imikino ishobora kwakira abantu basaga 200, ikaba yubatse ku buryo bugezweho aho ifite ibyangombwa byose bikenerwa n'abakinnyi ku kibuga. Ikaba yaruzuye itwaye akayabo ka miliyoni zisaga 922 z'amafaranga y'u Rwanda. Ntibyari bisanzwe ko akarere gafata ingengo y'imari itubutse nk'iyi kakayishora mu mikino, ariko ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara bwasanze imikino ariwo musemburo w'iterambere ryako. Nta izindi nzira zashoboka guretse guhera mu mikino. Mbahaye nk'urugero nka guest house hano, iyo twakiriye umukino ishobora gukuba inshuro 10 amafaranga yinjiza mu cyumweru cyangwa se mu kwezi. Aha rero bita bitwereka ko binyuze mu mikino iterambere ryakwihuta. Mu mikino ubusanzwe ku karere kari kazwi mu mukino w'abamugaye uzwi nka football, aho mu marushanwa yo mu Rwanda nayo hanze ikipe y'ako karere imaze kwegukana ibikombe 8. Hiyongereho ikipe ya volleyball yubakiye ku bakinnyi bakomeye mu Rwanda, benshi bakaba bakina mu ikipe y'igihugu. Biba amahire kuri bo kuko bakorera imyitozo ndetse bakaba basigaye bakirira ni makipe muri gymnase nshya bavuga ko iri ku rwego mpuzamahanga. Umukinnyi wakinnye volley igihe kinini nkaba narabajije gutembera nkareba ahandi uko biba bimeze. Hano nk'iyi gymnase ni gymnase y'ikitegererezo, nkaba nahamye yuko no muri Afurika ishobora kuba iri muri gymnase zujuje ibisabwa kandi ziri ku rwego rwiza. Gymnase nk'ingi akenshi abakinnyi bashaka nko gutera imbere akenshi bibahera ku byo bita volley de base, birimo twa tugeste umuntu aba akora, bisaba kugwa hasi, bisaba kuba wakora utuntu dusa nkaho turimo risa. Twakoreraga ku kibuga kitari gymnase hanze hari ibiheri, ariko ubu turakora ku kibuga turishimye cyane, ibintu bimeze neza cyane. Ubu urabona abahungu barakora déplacement zihuse kuko dukina twicaye, turakora déplacement zihuse, ntawe ukomereka ntawe ugira ate, ibintu n'uburyohe kandi. Iyi gymnase nshya yuzuye mu karere ka Gisagara uretse kuba ikinirwaho n'ikipe ya Gisagara Volleyball Club, iyi gymnase haya amahirwe abana bakiri bato bashaka kwigaragaza mu mikino itandukanye ya basket na volley, kuko ubona ko bakina babyishimiye kandi nabo ku giti cyabo ngo babona ari ntamwe ziza kugira ngo bazabashe gutera imbere muri volleyball ndetse na basketball. Nishimire kubera bubatse ino gymnase, avuga ati nanjye nazambona amakanya harimo abapeti nkanjye nanza dukinira mu mahanga. Ikibuga nk'iki ngiki cyatugirira akamaro cyane, cyatumye cyane duhura tubasha no gushyira hamwe impano zacu mu buryo butandukanye. Twarishimye nyine kubera hari nk'igihe nk'umuntu aba afite tara yo gukina yarabuze nk'ahantu akinira, none twarabonye nyine barayubatse, twarishimye byatunejeje. Kuba Gisagara ifite amakipe akomeye kandi akunze gukinira imbere y'abo bana ngo azababera ikitegererezo mu kuzamuka kwabo, dore ko n'ababyeyi babashyigikiye. Kwanza kuba dufite ekipe hano ni nk'ari mobilisation kuri bo, barabyumva, bituma ababyeyi bumva icyo sport ari cyo, ntibumve yuko uyu mwana agiye gukina aba agiye guta umwanya cyangwa gusamara. So abana batoya ba hano Gisagara ndumva ikipe ni yabo kuko ni y'akarere. Twe rero nk'abakinnyi bafite experience nkaba numva twishimiye kuba twabafasha kugira ngo bazamuke komisa akarere kacu kagumye gatera imbere. Abaturage bino twayishimiye cyane. Ubu ngubu abana bacu abenshi basaga bandagaye ku mihanda, ariko ubu ngubu baraza bakiyizira aha ngaha bagakina bikabashimisha, natwe wasaga twanyura tukaza tukareba tukishima. Uretse imikino y'amaboko izajya ikinirwa cyane cyane muri gymnase, akarere ka Gisagara gafite gahunda yo kongera ingufu mu mukino w'amagare, kagashinga n'ikipe y'uwo mukino kuko kanagira isiganwa ngarukamwaka ryo gushaka impano rizwi nka Tour de Gisagara. Mu ntumbero kandi harimo no kuzagira ikipe ikomeye y'umupira w'amaguru, cyane ko iruhande rw'iyo nzu y'imikino harimo kubakwa stade igezweho. Umukozi ushinzwe ibikorwa remezo muri ako karere arasobanura uko iyo stade izaba imeze niyuzura. Ikibuga duteganya kubaka nkuko mwabibonye, aya magrade twamaze kubaka ni etape ya mbere.
nyuma tuzakora terasoma ku buryo kizaba ari ikibuga gifite ibipimo nk'iby'ibindi bibuga mpuzamahanga, hanyuma tunongere amagarade ku buryo muri rusange n'icyuzura izaba imeze nka stade ishobora kwakira abantu 5,000. Kugwiza ibikorwa remezo ngo bizajyana no kugwiza impano, kuko inzego zitandukanye z'ako karere zizafatanya mu kuzishaka no kuzibungabunga, bibanda cyane cyane mu mashuri. Ni ukuvuga ngo turashaka abadiregiteri bumva ko mu kuzamura umwana bagomba no kureba na siporo. Uko rero iyo jointness, ubwo bufatanye buzadufasha kugira ngo bibashe kugerwaho, ari ukureba mu bana bazamuka, diregiteri akumva ko abifite mu nshingano, akumva ko akwiye kurerera ikipe y'akarere, tugahuza ayo mikoro ahari, bizadufasha. Nizo ngamba dufite, kuko iyo dukoze inteko rusange bose baba barimo, ari abayobozi b'amashuri, abayobozi bashinzwe uburezi mu mirenge, ku karere. Uretse amakipe y'ako karere ndetse n'abana bato bifuza kuzamuka mu mikino, ibikorwa remezo biri ku Gisagara binafasha urubyiruko n'abakuze gukora siporo, kuko nabo badahezwa. Ni ukuvuga ngo urubyiruko rwabagaho rutatanye, nta n'icyabahuzaga ubona gikomeye, ariko ubu bajya hamwe, cyane cyane muzi ko imikino ihuza abantu, bagahuza n'ibitekerezo, bagashobora no gupanga n'igishobora kubateza imbere. Mu kubaka ibikorwa remezo by'imikino, akarere ka Gisagara kari gafite gahunda yo kuzajya kakira amarushanwa mpuzamahanga, kandi ngo biri mu nzira yo kugerwaho. Twana na minisitiri ushinzwe siporo mu nshingano ze twarabivuganye, ari nayo mpamvu mubona iyi jimunaze mu kubaka hanze tugiye kuhashyira na beach volley. Twamaze gutanga isoko, amenagement exterieur binahuzwa n'ibindi bibuga hanze nk'uko mwabibonye bya football. Ibi byose turabikora kugira ngo bijye kuri standard iri international, bazanadufasha kuzana amakipe yo hanze asanga ibikoresho byose bimeze neza. Ibyo bikorwa remezo bya siporo byubakirwa rimwe n'inyubako z'amacumbi n'amahoteli yakira abayagana baje muri gahunda z'imikino, zikaba ari nazo zizajya zicumbikira amakipe n'abakunzi b'imikino ako karere nigatangira kwakira amarushanwa mpuzamahanga. Gisagara akarere kari mu cyaro, ariko bigaragara ko karimo guteza imbere imikino, bakora amakipe akomeye ndetse n'ibikorwa remezo bya siporo. Umupira w'amaguru barimo barubaka stade ishobora kwakira 5,000. Aha duhagaze hagiye kubakwa ikibuga cya beach volleyball. Iyi ni gymnase mubona yakira basket ndetse na volleyball. Hari ibikorwa remezo bindi birimo kubakwa, harimo n'iki kibuga mubona cyamaze kuzura cyo hanze cya basket na volleyball. Bigaragara ko Gisagara igiye kuba igicumbi cy'imikino mu Rwanda. Thank you.